bavandimwe inshuti za umenya ICT ikaze ku bumenya ICT urubuga dukoraho ubuhanga tukungukiraho ibintu bitandukanye byinshi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uko twabasha kwimura abanyeshuri na tukabashyira mu byumba twakreatinze mu byumba by'amashuri tukagwa mu mwaka barimutse barasibiye. Tugiye kubirebera hamwe ko umuntu yimura uko asibiza bakaza mu mwaka aho yari ari agezemo noneho akademiki ya niba yahindutse ku buryo bigendamo. Reka twinjiremo tugafungura browser nk'uko bisanzwe. Tujye kuri SDMS tuze kuri username na password ushyiramo uza ukoresha ku barimu niba uri budirite w'ikigo nimba uri umwayiti w'ikigo ubikore buri twinjire muri system username na password kuko winjiremo bisanzwe. Nyuma yo kwinjiramo wahita ubona ko identification y'ibanze uri umwaka ugiye kwimuriramo ko ariyo student registration by class si ni 2021 2022 niyo academic year tugiye kureba. Urabona ko harimo ibyumba na creatinzemo mbere birimo ariko mu byumba cyangwa mu mashuri nta banyeshuri barimo. Tugiye rero kugenda tureba uburyo wabashyiramo ibi byumba ubu kugira ngo babashe gukunda ariko staff ho abarimu abakozi b'ikigo unaweretse uburyo turashyiramo urabona ko barimo ngaho barimo rwose nkuko bisanzwe iteka ngaho barimo. Ubwo igisigaye ni ku banyeshuri urabona nta banyeshuri current cyangwa all student nta ufitemo. Mu banyeshuri rero hari abo wari usanzwe ufite mu mwaka washize ugiye kuzana mu mwaka ukurikiyeho. Nibutse ko umwaka wowe ushobora gusanga ufite abo mu wa mbere P1 P2 P3 n'abo muri nursery cyangwa muri garidiyeni batararangiza umwaka. Ibyo rero waba uhitonze ugakora ibyo ko wowe abarangije umwaka bafite niba ari abaderibeye bwa mbere ukabaha amanota. Nababwiye ko bwa mbere tubanza kureba ko wakoze deliberasiyo ubu muri sisiteme ukabahamo amanota. Ubu ariko kugira ngo ubirebe deliberasiyo ntabwo wayirebera ngo urebera mu mwaka wa 2021 kuko niho ugomba kuba uri kugira ngo uderebere. Ariko aha ngaha tubaza tugiye kujya gute kwimura noneho abanyeshuri tubashyira mu byumba bagombye kuziga bagiye kuzigamo mu mwaka uzatangira ejo bundi. Abanyeshuri rero kugira ngo tubibone registering igihe nakoze narabimuye cyangwa tunasubira mu mwaka washize hano preference nkabanza nkareba koko umwaka physical year nibyo ariko academic year ndajya muri 2021 mbanze ndebe ko naderebeye neza uraza winjire muri uyu mwaka urabona ko winjiyemo nze ndebe muri academic kuri student ndebe deliberation rero nakoze ababaye muri amashuri yose ngaya ndebe hano uko buri shuri sinawani eyi ngabo baragize nabaye barabaye promoted ababaye repeated bitewe n'iki naho bugize. Nimba bafite gutya rero hari amanota neza n'icyemezo mwabafatiye muri deliberation mwakoze nta kindi kiba gisigaye ni ukujya noneho kwimura mu mwaka ukurikiyeho tukareba no muri rindi shuri tubanza tukareba ubona ko uyu nguyu yabaye transferred ariko aba ngaba bose barafite amanota. Ubwo nta kindi kiba gisigaye niyo nashyizeho amanota nkashyiraho na promotion. Mbibutse ko utarakoze ibi ngibi utarashyizeho decision utari bubabone nawe utarabaye n'amanota utari bubone uwimura. Icyo kintu ni ukubanza ukitonda ukamenya ko wabimuye baba babaye promoted cyangwa babaye repeated cyangwa babahaye transfer kugira ngo umenye icyo kondisiyo izo zifite nizo tugiye kugenda twimura. Reka dusubire nyuma tuba amashuri yose ngaya tugasubira ngo nimba rero reka nsubire mu mwaka rero tugezemo academic year 2021 2022 niho nsubira ngasevinga. Urabona ko ubu nta munyeshuri n'umwe urimo njye kubashyiramo rero kubashyiramo nta bindi bidasanzwe ni ukuza kuri academic ukaza kuri academic ukaza kuri student ukaza kuri student ukaza kuri registration ukaza kuri registration urabona ko nta munyeshuri n'umwe urimo kugira ngo mushyiremo ndaza no kuri register as new ni ukuvuga ngo nawe njye kumuregistera nk'umuntu mushyashya
Mugistinga nk'uko nkomeza ni ukuvuga ngo ahangaha continuing ni abakomeza bari nari nsanzwe mufite mu mwaka washize bakaba bimuze bagiye mu wa mbere cyangwa abasore bagiye mu wa kabiri mu wa gatatu gutyo ubwo nizajya kwakira abandi bashyashya nzaza no kuri transfer cyangwa kuri niyo ariko nari nsanganywe mu kigo ndaza kubimura bashyira mu byumba bazigamo uyu mwaka ukurikiyeho turimo Magane akademike 2022 2022 tuciye hano kuri continuing tukiga kuri continuing nyuma yo kuri continuing barambaza hano ki sixth previous combination ndahitamo ntuza yushize previous combination ni rikaba bigira mbanze nimba mu wa gatanu yendo cyangwa mu wa kane muri MCE muri combination ufitamo combination ya tano yushize select inzari ya continuing ahita akwereka ibyiciro ufite levels ufite dufitemo tronc commun tukagiramo RKK tukagiramo na MC izi ni combinations ziba muri iki kigo noneho ufishwa kuba ufite n'izindi nyinshi na P1 na P2 na P ariko P1 mbi uza kutaraga kuko utarabatebera ntabwo wabona amahano ubwo niba ufitemo za senior 4 cyangwa P4 P5 P6 ushobora kubimura bitewe n'uko ufite intuza kugira ngo ubimure rero neza nanone ugomba kuba wafite iki amanota cyangwa ibyumba wagiye bashyiramo ubu aho ngaba ni abanyeshuri banjye mfite mu wa gatandatu bavuye mu wa gatanu bajya mu wa gatandatu ubu bazajya mu wa gatandatu nahantu ushobora kureba bagiye mu wa kangahe n'abasibiye bisaba wabanje gukora lisite ya neza kugira ngo umenye umwana aho umushyize n'aho avuye ubwo rero tuhagaruka muri SDMS twebwe dufitemo MC yenda ni urugero iyo umusema MC select the previous combination ni kuvuga ngo combination yigagamo yera yigaga muri MCE cyangwa muri MPC muri BCB MPCB ibintu izo zose bitewe na combination ufite mu kigo cyawe hano ngo select previous class ishyira mu ishuri yigagamo bwa mbere urugero yigaga mu ishuri mu mwaka ushize yigaga mu wa gatanu agiye kwimukira mu wa gatanu agiye kwimukira mu wa gatandatu b hano tuhitamo kugira ngo tubone abamutse urabona ko tumaze gukora guhitamo combination previous class tugiye guhitamo deliberation twamukoreye rero ni hahandi rero nakubwiye ko ari ingenzi cyane iyo utarashyizeho ko ari promoted cyangwa repeated ntabwo wabona waza kumubona hano ndakirikaho ndebe kuri suspended niba utara ntaha amanota cyangwa ntaha iki njye kuri promoted aho ni mu bavuye mu wa gatanu bajya mu gatandatu iyo umaze gukurikaho kuri promoted urahita ubona ko bakubwiye ngo barajya muri grade ikurikiyeho bavuye mu wa gatanu bajya mu wa gatandatu muri ni combination yihe mate computer MCE noneho uhitemo ishuri bagiye kujyamo bya byumba bakaretinze select new class abakobwa muri A akaziga muri B niho rero ugomba kwitonda ukavuga ati ngiye kubashyira muri ishuri bibaye byiza wagombye kureba uko bati aba ngaba bazajya muri senior 6 A biga muri senior 5 A ni abahe kuko urabavanga ukaza ukaza kuri ya rutonde rwawe rwiza wakoze cyangwa kuri ya fishi yawe ufite y'abanyeshuri uko wabimuye uko bati aba barava mu wa kangahe mu wa gatanu bajya mu wa gatandatu nkuvuga ngo ndaza hano ndebe mu wa gatandatu MCE bavuye muri A bajya muri abanyeshuri bose bo muri A mbarebe hano hari byiza ukaza hano ukahita ubasotinga ukabanza kuvuga ati abanyeshuri bavuye muri A ni aba ngaba nari kuza hano ukajya kuri sotinga bisanzwe uraba wabikoze neza bibaye byiza bashyira ku murongo bati aho muri A biga mu gatanu A bajya mu gatandatu A barihe bikaba byakoroha bigatuma umenya ubu ngubu ni aba ngaba abangaba eyi harimo abanyeshuri bangahe abashyize mu ibara rimeze gutya aba ni abo muri bavuye mu gatanu eyi bajya mu gatandatu eyi niho ngiye kureba rero bita Ingabire Sandrine ukaza ukajya muri sisiteme yawe ubashaho ukamusacinga hano Ingabire Sandrine Ingabire Sandrine uyu ukamubivura ukagenda ukongera ukareba ishimwe na sheri ukaza ukareba ishimwe na sheri ngo uyu ukamuviva hano imbere
wamara kumubivana imbere ukongera ugasubira mu runozo ukareba undi shimwe rashe tumaze kumugira kwizera Patrick kwizera Patrick yamututiye Clarisse mwaza hano nkagira kwizera Patrick ukaba kwizera Patrick nguyu ukamubivura utimukiye Clarisse nguyu urabona ko maze kugira nkangahe narangiza nkakomeza kugira ngo ntaza kwibeshya ntagira uwo ngira ako kabiri nuko namaze kugira Clarisse niyo mugenga fiye Juliette na Nyiransengimana Josiane niyo mugenga hazano ndashobora kukazigira parallele kugira ngo bikorohere kugira ngo ubu arebe neza akuzigira gutya ukagiraho mashini yawe bitewe n'uko ingana ugashyiraho windows ebyiri kuko batangiye kujya mba ibiva mbareba ubwo yingeze kuri niyo mugenga umuti ukeye niyo mugenga Juliette murahano ku rutonde niyo mugenga nguyu nkamubivura kamubivura Nyiga Juliette Nyiransengimana Josiane ari hano kuri next page Nyiransengimana Josiane nkamureba nguyu arahari tusaba nkamubivura Bakoya Josiane nkajya Nzabonimpa Maurice nguyu barakurikiranye Sibo Bugingo Patrick nguyu nkamubivura nawe Twagira Maria Chantal umuvivura uko ubishaka meshake nguyu nawe arahari amuvivura ufitegetse Sara nguyu nkamuvivura Sara umubyeyi Monique arimo twize Sara Uwineza Providence Uwineza Providence nguyu ndumva rero uyu nguyu ni Providence aba nibo bazajya muri Senior 6 MCA mara ko babivura bose bano batikinze kuriya uhita ugera kuri register ako kwaza ngo please confirm ni yemeza ko confirm if you want to register to be a student in Senior 6 Mathematics MCA mbe cumi na babiri baseritinze aribo uhita ugera kuri ok free component not found free component not found iyi message yo nibayiguha gutya rero free component not found uzamenye ko ugomba kuvugana ko ntabure wawe cyangwa ko ntabure ya w'ikigo akabanza agasettingamo icyo bita free component mu bijyanye na accountability yaho abazi uburyo bikoramo ugomba niba ugomba kugufasha ubu ngubu ibyo nayo nkoze ntabwo byakunda kuko bambwiye ngo free component not found ni ukuvuga ngo nta gatasettinzeho kuko ntabure ubu ntabwo abanyeshuri bazamo niyo mpamvu ruzi bimeze gutya agomba kubisetingamo cyangwa akabanza akagira tukabyemererwa kugira ngo tubashe kugira wahita umukontakita ukareba ko ibintu byose wabikoze neza ubu ntabwo bazamo kuko inzira ni iyi ngiyi nta kindi kibazo kirimo ikibaye ikibazo cyo kuba ntabari bazi kubaregisitaringa ni iki ni free component not found ni ukuvuga ngo ku ntabure w'ikigo cyanyu abanza gusetingamo amafizi ibijyanye n'amafaranga n'iki byose niyo ubanza kubisetinga amazi uburyo bakoramo murakoze rero mukomeze mukurikirane ubumenyi ICT mukora subscribe kugira ngo mwumve uko ubumenyi butandukanye mu bijyanye n'ikoranabuhanga murakoze ubu nkize tukajya kuri dashboard nta kindi twabona kuko ntitwabashije kuyite impamvu abanyeshuri bataje ni kariya ka free component not found comptable atarashyiramo ubwo nagashyiramo ye nzakomeza mbikore nk'uko bisanzwe murakoze hano wahita ubona umubare w'abanyeshuri 12 bagezemo bitewe n'abo maze gushyiramo nubwo uburyo twakoramo twimura abanyeshuri tubakura muri mwaka umwe warangiye bakajya mu rindi shuri nimba yiga mu wa mbere B ushobora kuba wajya muri wa kabiri D cyangwa ukajya mu wa kabiri irindi shuri runaka ni buriya buryo uzabikoramo murakoze rero mukomeze mukurikiranye umenya ICT mwuka
byinshi byiza. Turabakunda, ciao ciao, mwa umwana wa Francis Xavier Twizeyimana.